Oh yes, nanone tuguhe ikaze umukunzi wacu udahwema gukurikirana ibiganiro bicanga ku Nashyo TV show uri uw'agaciro cyane. Niba waramaze gukora subscribe ngwibutse ko nawe mu gihe waba utarayikora ukaba ukunda ibiganiro byacu cyane n'ubundi ukaba ukurikirana ibiganiro byacu, gusabwa kuyikora kugira ngo tujye tubana gatanu kandi by'umwihariko we mushyashya kora subscribe angaha ku Nashyo TV show nawe ukamenyetswa umutuku, ubundi nanjye sinzakwema kukugezaho izi update news ziri gucanga ku Nashyo TV show n'ubundi YouTube channel yawe n'ubundi kugezaho amakuru meza kandi yizewe. Nonga kamenye tw'umutuku, ubundi ukandaho rimwe mu gihe baramaze kwa kanda nabwo kabakagihari ahanditse subscribe cyangwa se subite n'urimi urimo. Birumvikana rero nawe niba usanzwe gukurikirana ibiganiro byacu ariko ukaba utarakora subscribe, nyaboneka kora subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kandi waramaze gushyira itafari ryawe angaha ku Nashyo TV show. Nonga kamenye tw'umutuku nk'ibisanzwe. Kuri ubu ngubu rero amakuru agezwe aka kanya nuko Igoma Imyigararabwo byo imeze nabi cyane kubera ko abaturage b'igihugu cya Congo bakomeje kugenda barigaramye. Bavuga ko ibintu Perezida Antoine Tshisekedi yabasezeranyije yuko namara kwicara ku butegetsi kazete atera igihugu cy'u Rwanda, gusa bikaba biri kumunanira cyangwa se bikaba biri kumunaniza. Ibyo ni ibintu biri gutuma abaturage bakomeza kwigararambya, ndetse bavuga ko Perezida Antoine Tshisekedi ibyo yabasezeranyije byose ashobora kutazakoramo na kimwe. Abaturage bari kwigararambya ubwabo, bari kuyamaganira Abanyarwanda, bavuga ati buri Umunyarwanda wese arudiye kwabo. Birumvikana rero ni ibintu bibi cyane kubera ko kumva kuri zisa ubwoko bw'abazarendo n'ubwo bwashinzwe na Perezida Antoine Félix Tshisekedi, ubwo rero biri kuvugwa ko ari bwo bwoko n'ubundi bwikigararambya aka kanya n'ubundi ku mupaka petite barriere. Bavuga ati ko ntabwo bakibeshya ngo bakandagire ku butaka bw'u Rwanda, cyane ko bwagaragaje ko intwaro ziri tayari kuba zikokinze n'ubundi kuba zarasa umuntu wese ugira gice kwinjira ku butaka bw'iki gihugu cy'u Rwanda. Ariko ntabwo ibyo ngibyo bikoraho kubigararambya, ndetse bakaba bahotera Abanyarwanda bari muri iki gihugu by'umwihariko babashaka kwambukana. Kuka kungu nyine imyigararambyo yaramutse imeze nabi cyane anga ku mupaka wa petite barriere, akaba ari ibintu bibi cyane kuko biri guteza impagarare ku bantu bagiye batandukanye. Akaba ari na mpamvu rero kuri ubu ngubu amagambo asutse aturutse mu kanwa ka Tshisekedi ateye ubwoba cyane, avuga ati maze iminsi mbigisha indirimbo zivuga ati Tshisekedi aragira ati ngewe nimara kwicara ku butegetsi nzatira igihugu cy'u Rwanda. Ibyo nacyahindutse kuko intambara ntabwo ari ikintu wishoramo. Mukunda kumva amagambo avugwa na perezida w'igihugu cy'u Rwanda, intambara biba bisaba ngo uyitegure, ndetse niba ushaka gutsinda aba ari ibintu bizazana intsinzi atari ibintu bizaguhereza ibihombo. Niyo mpamvu rero kuba naramaze kwicara ku ntebe ndacyagira ibyo ntunganya mu bayobozi, ndetse ngo mbashyiremo ikindi cyizere kijya gitandukanye kugira ngo turebe ko twatera igihugu cy'u Rwanda. Birumvikanira aya n'amagambo ateye ubwoba n'ubundi kugenda ashyiramo abaturage be kugira ngo barebe ko batuza, ariko ni ukuvuga ngo izi saha ntago biremezwa neza ko ashobora kuba koko afite ubwo bushobozi bwo kuba yatera iki gihugu cy'u Rwanda. Ese kuri izi saha haracyavugwa nyine ibintu bibi cyane kuko ntabwo biremezwa neza nyine nk'uko ndi kubikubwira ko ashobora kuba yaba afite ubushobozi bwo kuba yatera iki gihugu cy'u Rwanda, kuko ibyemereye abaturage byose biri kuvuga ko rwose nta na kimwe yigeze abakorera habe na gito, ahubwo byakomeje kugenda bimukururira ibintu n'ubundi byo kuba n'ubundi babona ko mu mutwe we atari normal, kubera ko amahanga yamaze kwinjira muri iki kibazo bigakurura n'ubundi igihugu cy'u Rwanda urukundo ruhambaye, ndetse rutangaje kumva ko n'ubundi igihugu cy'u Rwanda kirangwa n'amahoro n'umutekano bashaka gukinjirira gucyo. Gusa cyenyenge birakaba ari ibintu bitazigira bishobokera iki gihugu, kuko rungu aka karere ka Rubavu gafite ibitwaro bikomeye byo kuba byarinda iki gihugu cy'u Rwanda. Byange bikunde Perezida Paul Kagame we yavuze ko niba ari amahoro arayafite kuko intambara yayiteguye kera, afite uburibwe ndetse arumva ari kujyajyata mu mubiri. Niba koko bumva bafite ubwo bushobozi baze bamwatake agirute abakure mu nzira, ntabwo yaba ari bwa mbere igisirikare cye cya RDF kirwanye n'iki gihugu cya Congo, nubwo nacyo kigaragaramo kitaratsindwa intambara habe n'imwe. Nyamara na perezida w'igihugu cy'u Rwanda mu ntambara zose yarwanye byemejwe neza ko nta ntambara n'imwe yigeze atsindwa. Impamvu bikomeza kugenda bimukurura imbaraga zihambaye, ndetse akaba n'icyitegererezo mu bandi ba perezida bajya batandukanye, ndetse bakamuhereza n'icyizere cyo kuba yabana ububasha buhambaye mu gisirikare, ndetse no kugira inama ibindi bigo
bigiye bitandukanye mu bisirikare byabo uzarebe ahantu hose habereye graduation y'ibisirikare runaka perezida w'igihugu cy'u Rwanda abari kugira ngo atange amahugurwa niyo mpamvu rero mpangubwira ngo nubwo imyigararambyo yabaye ntago imyigararambyo yokwirukana abanyarwanda ngo kuko perezida Kisekedi akimara kwiyamamaza iyo yamamaje murabizi abumvishe uko yamamaje yavuze ko ashaka kuba umunyarwanda wese wo muri iki gihugu asubira mu gihugu cy'u Rwanda akimeze neza ko azatuma ibyo ngibyo babigeraho biciye mu kuba yatera igihugu cy'u Rwanda niyo mpamvu rero ndi kukubwira ngo ibintu byabaye ibibi byabaye bibi cyane kurunga munyine imyigararambyo abaturage bari kugerageza uko bashoboye bagahangana na leta ya Kongo kuko n'ubundi na polisi bari gucunga umutekano kugira ngo hatagira uwiyahura ku gihugu cy'u Rwanda akaba yaraswa urufa cyane ko n'ubundi igihugu cy'u Rwanda cyo kuri ubu ngubu cyamaze gutangaza ko imbunda zikokinze isaha n'isaha umuturage agerageje kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda yaraswa urufa rw'amasasu nta mikino kuko byamaze kugaragaza ko rwose ubushotoranyi ku gihugu cy'u Rwanda bumaze gukabya akaba ni nayo mpamvu rero nabo bari kuvuga ati isaha n'isaha hagize uwinjira mu gihugu cy'u Rwanda ni rimwe n'isasu urimwe ubundi kuko perezida Paul Kagame we yagaragaje neza ko kugira ngo upime icyo ushaka gupima ko bidasaba ko ugira ute wirirwa urapima ibintu byinshi pima rimwe kandi rijyane n'igikorwa isasu rimwe rirahenze ku buryo utabyumva aho ngoko nguko ona uri umuntu ubuzi ibintu uko bimeze ndetse n'amakuru ukameze amagambo avuye mu kanwa ka president Franks Antoine Tshisekedi warayumvise ndetse ubu ngubu yabigize nk'indirimbo ariko irwa ratoza abakongomani ni indirimbo kanyumvira indirimbo kuko byamaze gufata indi ntera none ubu ngubu ntabwo bikiri mu biganza bya gisirikare gusa ahubwo biri mu biganza by'abaturage kuko ubwabo bamaze kwifatira umwanzuro wo kuba bagira icyo bakora ubwabo bakabikora mu biganza by'igihugu cya Congo aho nyumvira ukuntu ibintu bimeze na nizi sana ubwo aribazwa ikintu abaturage ba Congo ubwabo bashaka bigeze naho biyangiriza umutekano umutekano ubwabo byamaze kwemezwa ko ari bo bawangiza bakaba ari bo bawuteza ikibazo cyese biteza ikibazo kuko niba wigararambya ku musirikare urabura gutanga uruhe rugero ko n'ubundi n'umusirikare mugenzi we bitorije hamwe ko nta kintu yamumarira gusa icyo nakubwira cyo nakubwira ko kuri uyu nguyu kigo cy'indege kuko byagaragaye neza ko hashobora kuba hazavuka ibibazo by'ayo 23 bahamye ikintu bita batayo y'abasirikare n'ibintu bikomeje kugenda n'ubundi biragaragaza ko intambara ihari nakubwira ko wakoze kubana natwe muri za update news anga kuna Shot TV shokora subscribe nango kamenyetse ku mutuku tuke tubana gatanu ku kandi makuru meza ni bigano byabyize bari kugenda bigucicikana hijya no hino nkubwira ko rwose mu gihe umaze gukora subscribe baramaze gushyira itafari ryawe anga hanatwe ntituzahwema kugoreza makuru meza kandi yizewe byumwe ariko yinambara uru wagaciro cyane baramaze gukora subscribe ngo kamenyetse ku mutuku nawe nibutarayikora kandaho rimwe.